Nkwereke urugero, reba nk'uriya musaza yasohokanye n'umugore we muri kano kanya, nibwo ruri butume twishyura zino bill. Reka njye mbikwereke ukuntu mbigenza, wowe tegereza urebe ubwenge dukoresha. Wewe nakubwira ngo ubwenge buke ukagira n'utuntu toto, ni ibintu bisaba gutegura bebe, tuba twateguye. Si ureba uriya musaza, ngiye kumukuramo amafaranga wowe ubwawe ubyirebera, kandi yicaranye n'umugore we. Tuzi urebe. Haje chérie. Ndaryoherwa ukuntu dusa. None ntabwo mwereka amafoto. Ishwi? Mwiriwe neza. Ko twabashakaga hari akantu twashaka kubabaza. Ntumbwire ko komande yacu mwayishe. Tubabarire ariko twashaka kuvugana nawe. Ese ntabwo wambwirira aha ngaha? Oya, niba ariko tutabagoye. Okay, David, ihangane mvugane nabo nta kibazo. Murakoze. Umva rero wa mugabo, sinkuzi ntunze, gusa hano nushaka kunkumenya ndakumenya. Ndagira ngo ufate amafaranga ufite cyangwa ufite kuri telefone unyoherereze, cyangwa mvuge yuko twaryamanye ukanga kunyishyura. Ariko se urwaye mu mutwe? Cyangwa Shaka tuvuge wibeshye? cyane? Umugore wawe No, abyumve. ntabwo ari ngombwa kuvuga cyane. Ariko se reka nkubaze ikintu. Uracyari mutoya, ufite imbaraga, warize. Ibyo Kuki bikureba udakoresha imbaraga hiki? zawe ngo Ibyo bikureba hiki? Wowe kora ibyo nkubwiye cyangwa uteza abantu. Nkora ibiki se ariko ubundi? Bivuga ibigambo byinshi ntabwo ushaka kumva. Ariko se murabona igihugu cyatera imbere gute mufite imitekerereze imeze Urama gutya? amafaranga cyangwa mvuze induru? Twumvikane ku kintu. Urama amafaranga cyangwa mvuze induru? Hano ubwo hano ntabwo ndi kugusaba. Ariko se ni iterabwoba mushaka kunshyiraho? Okay, bireke. Mvuze induru. Ushaka ko umugore wawe amenya ibyo turi kuganira. Wowe ntabwo ari ibintu birenze. Fata telefone ye cyangwa umuhe amafaranga ufite mu mufuka, nibereho nanjye. Gira vuba kandi. Yeah, she's right. Gira vuba wireba ku ruhande no ku ruhande no hirya no hino. Gira Gusa umuntu azajya akura amafaranga ye namara kuyashyitsa mu ntoki zawe, namwe muba murekereje gutya njangwe zishaka gufata. Urayama ntabwo uyama. Uri kujya he? Amafaranga ntabwo ari kumumenyera. Nyine Uri kubyumva yame. neza? Yame wituma Reka nzane nkumenye. telefone. Telefone yawe ibiki? Ndakwizera gute? Kanyikuzanire. Kanyikuzanire nyine. Agenda uyizana. Muzajya mwirirwa mugaramye mu mazu yanyu nimurangiza muze gutekera abantu imitwe gusa. Se ubundi burashaka angahe? 50,000. Ntabyo naguha. Okay, sawa. Ni amahitamo yawe. Ntabyo mba nsakoze. Nambwira momo yawe. Umuntu aba yihiringa ataryama atajya mwarangiza mukaza mumeze nk'amasiha rusahuzi. Wabibonye? Good. Bye. Ntumbwiye ko bataraheza pa. Reba umukobwa.